rugufasha gukereya map ikugeza hari yosha umwirukire ngo bakanishye nokuba ngo takini dukoreshe turasenga twizere dutekereze what to do iyo maze kumenya ubwenge ugasobanukirwa umenya ibintu uko bigomba gukorwa ukumva ibintu uko bigomba kugenda usobanukirwa yuko aya matara kugira ngo tuyarihe tituvuga ruka nta bukunga dukeneye dukeneye amadolari y'abanyakanada turihe bili bibiri ntuzi twose ngo turihe bili umwana tuzana umusungu hano hari abazungu barapfa hari abantu babuze bafite ikibazo muri amerika impamvu dufite abajura muri prison benshi twagize abantu bagize desire nyinshi bagashaka gukira bihuse abantu bari premature abashaka ku buyobozi bihuse niho bauri abari kubiye dufite over 2 million prison in jail hari abahungu bica base no muri amerika hari sisiteme nahandi naho abandabizi umuntu agafata aseance akayishyira ku mwana nimva umwana waje amuze umuhe miliyoni zibiri z'amadolari umuntu agashaka ngo sapfe vuba umuhe miliyoni z'amadolari yarangiza akicase yamara kwicase nawe akagwa muri pirizo za miliyoni zindikaje muri leta what's the benefit iyo ni premature mvuge ngo mbe ntabwo ukeneye kuzogera kure cyane ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugutuza ukamenya ishimara yo guhamagara reka mvuge ibi bintu bine iyo ikintu cya mbere discover your calling discover your passion menya umuhamagaro wawe icya kabiri develop your gift your passion ugomba kubidevelopa icya gatatu protect your gift abantu benshi bafite impano kubera ko batazirinze ntabwo ageze ku ndoto zabo zaratokoye yaba ni mwene data kabeyaza bwiza ngo bamenye amavuta ugasanga umuntu afite gift ariko ntiyayiproteje ntiyubakiye fence ntiyayirinze ntiyahakucunga ushuhuda wake ntabwo yashoboye kuba umukozi w'imana cyangwa yirinde yambano ye ayigaride nasomye igitabo kirambwira ngo a wise man he will always avoid self praise a wise man always he will avoid and run away from people who can make him to do wrong things umunyabwenge buri gihe cyose yirinda kwihimbaza yesu yigeze kwihimbaza baramupinga kandi ari umwana w'imana araba ngo umunyabwenge kandi ngo buri gihe cyose ngo azohunga ahantu ngo yukorere amakosa cyangwa kubana n'abakoresha amakosa nabo bana ari abantu bazabagambana bazavugana batukana muri wowe uzohunge uhave muvuge ngo bintu ugende uje ahantu wumve imana yaguhamagaye namba ari hano fureshi imana y'imana yaguhamagaye uvuge ngo ikamba azambara mu ijoro ni ahangaha ryambere izuba icyacumi cyanjye ntakizaba pasiteri azongende ni ahanze ukorera umurimo w'imana utuze ubanze utuze ureke kwiruka mu bazungu dufite ureke amabwire ikibazo kiri ku isi umuntu akaba yicara ngo umuntu azota mufitanye gahunda ufite poromisi abanyarwanda baciye umugani ngo kwicara ku mutogoto w'inkono ngo kwicara ku ijambo byandira nta gahunda mufitanye n'umuzungu ukaza utonda umureba mu maso ugakurikira amacana yo kurya ntambabaza ufite iyi sinyogo sisi sinyogo sinyogo no iyo ukihaye utekereza ngo blessing zanjye ziri hanze you still there mureke mabwira ahantu hari umugisha nawe ukihaye utekereza ngo umugisha wanjye uri mufuka w'umuzungu yesu azoza impande ivuge tuguhambe hariya hepfo tangira aho hari umuzungu wari wakugurira inzu hari umuzungu ukuwosha ku mugore ni umuturanyi n'uzoza ugaburira umugore wa ndaba ntibyagiye wowe wenyine tuyo resiposa umugisha wawe uri muri wewe mvuge ngo bina amen ni wowe mugisha ni ukuba ngo ndabona ibikoreye umugisha wacu ni njyewe ni ukubanza nkawumva neza kandi nkawukorera
kaba blessing kuri mushinga. Umugabo witwa Sandy Adela yaravuze ngo before you succeed, ngo you must defeat yourself. Kugira ngo uzogere kure mbere y'uko abantu bakwemera ube umugabo, ngo ugomba kwisinda wewe, ngo ugasinda kamera yawe, ukisinda ukabona gusinda abantu. Kuko umwanzi wa mbere batavuga ngo wakandi ngo pasiteri ruraranyaga, oyaye ni wewe wanga abantu, kuko niwe wavuga ko bangana, ubivuga kujya ni wowe wabibanje. Amen. Ni wewe wangana kuko niwe uvuga ko bakwanga. Kubera ko wabonye ko abantu bakwanga, ni uko nawe wangana. Umuntu ukundana agira ngo isi yose aramukunda n'abamwanga akagira ngo baramwaka. Kaza ni umwanya wo kureba abamwanga, kaza afite iyo bizinesi. Ntimwakubona Imana yacu bashimiye. Haleluya! Ni wowe mugisha wawe. Reka avuge iki kintu. Hano ko turagukorera Imana. Nishaka kuvuga ibyo nicaye. Narivuze kanagize utuntu. Ikintu cya mbere ni ukumenya umuhamagaro, icya kabiri ni ukudevelopa, icya gatatu ni ukuwurinda, icya kane ni ukuwukoresha. Ufite gifuti ukayimenya, ukayidisikava yuwa gifuti. Wamara kuyimenya, ukayidevelopa, ukiga. Mwenda mukoze ngo ndaba pasiteri ngo ubwo wujujwe. Iki gihe turimo ntabwo ari utwo kuzuzwa. Ni igihe cya edikasiyo na sisiteme. Bunyine muri aba pasiteri muri Amerika barapurika. Aya makazi y'Abanyafurika ureba hano, mu minsi mike tuzapurika. Kuko turi muri sisiteme. Mu minsi mike tuzongo pasiteri arashaka n'indi umusimbura. Tuzareba ama qualification. Hano si mu mukunga gusa, ni muri Canada. Uzakeneye representant legal. Ndazoje mu ntambi harera muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ababwire ngo data twese aradukunda ngo kandi yaravuze ngo tuzakorera muri Canada Imana araduhamagara. Oya, uzobabwira ngo ama Canadian men, ama men of God, I need to do this in English. Pana mu gifuro n'ikintu muri. We need to. Nutiga, you gonna be behind. Tu buri gihe you gonna be down. Mwavuga ngo bibi. Amen. Ikintu cyangwa ikintu develop yourself. Uzamura ubwenge. Numara kumenya yuko ari wowe mugisha wawe. You gonna make a map. Uzotangira gutekereza. No guriza ubu. No kora gute. No bebanda mugisha gute. Zogenda gute. Ni ikintu wamara ibitore. Uzi ko hari abantu bazava nta hantu umenye ko basibye mu kazi. Agasibye umenye ko mukamenya ko ataje aza ku rusengero kameza birashize kubera iki is nothing in the church that is a god ariko ari umuntu ukerewe iminota itatu mukamenya ko yakerewe kubera iki nuko ari igikoresho cy'agaciro nuko muri Imana yacu abashimisha nuko afite agaciro imbere y'Imana n'imbere y'Imana kandi azi icyaha yakora mu rusengero. Ibyo hanyuma nibyo Imana izaguhereza. Ntabwo Imana izaguhereza ibyo utabibye kandi izaguha ibyo utasabye. Reka mbabwire ikintu. Ikibazo twagize Abanyafurika, ubu nyine hari ibintu bimeze nk'isi mpaye nkora, niyo nkora resheshe ku myizerere yo muri Galarac. Njye mbona Galarac cyane. Nkunda u Rwanda, nkunda Congo n'u Burundi, kandi hose nakora umurimo w'Imana, kandi nzawukorera. Ni ukuvuga ngo kuko bivuga ndashima Imana ko mu Rwanda haka amatara meza, kandi n'uriya mugabo ko akiyajya ata amatara. Ndumva na politiki je kene ko matara yakabana bakarya bakaha tukabona umutekano ntabe nchaka ikibazo kikenewe ni nuko aba guhinduka umutekano icu hanyu icu zosaba nibyo gacyaka kamenye uzogera kure abanyarwanda bacu mbere ngo bigize gatebaza gara gute ayo kera gese ukiri bikugo bifatika mu rusengero bero rusengero mugisha bagumenye cyacu cyane numa rugira imana bureke mabwire abundi kubera ko abasungu basenga buke bagasubizwa cyane twe tugasenga cyane ntidusubizwe ntibaherutse kwiyiriza ariko barasubizwa kubera iki baturusha ibintu bibiri ikintu cya mbere baturusha understanding ya bayo icya kabiri baturusha gukora umugabo bita Kiyosaki ni umumiliyoneri w'umunyamerika yavuye muri Buyapani yaravuze ngo yabaye umukire kubera ibintu bibiri gusa ngo gukora ashobora gutunga ngo icya kabiri ngo ibyo yungutse byose ngo agatanga kuri cyacu ngo agafashe n'abakene ngo kuko ngo bibiri ariko bivuga kandi si nzega si umukristo uno muyapani si umukristo ngo ariko bibiri iravuga ngo barakore abarokore bakristo bazavuga umuntu agiye no kuvuga ngo nufashe abakene ngo imana izoguha umugisha ngo nutange icyacu imana izoguha umugisha ngo nubwo yamenye gusoma umuntu mu mufuka we tanga faranga karimo ngo kuruta nawe uje kujya hariya muri cyayinizi fata hariya ukajya no kujya nka imana umuha umugisha wowe ugaragaza ubura bivuze umurunze w'amadorari no
umuntu ntazatanga icyacu ntazi na pasiteri wawe uko abaye ari aho ngaho gusa niyo mpamvu umwana bw'umugisha for what kurasaba ibiruta ibyo wowe utazi hari ibintu bitatu by'imana utanga umugisha icya mbere ni ugutanga icyacu icya kabiri ni ugufasha umukozi w'imana pasiteri wawe ukugaburira ijambo ry'imana icya gatatu ni ugufasha impfubyi n'abafakazi icya kane ni ugufasha abakene icya gatanu ni ugukorera imana mu murimo wawe mu biro kristo muri izo bintu bitanu zose nta kintu na kimwe ukora warangiza ngo imana ngungirira neza you wanna pray nothing you will get kuko imana God will never respond to your need God will respond to your seed imana ntizosubiza ibyifuzo byawe imana izosubiza imbuto wabibye uzosarura aho wabibye ntabwo uzosarura aho utabibye and God will love you as you are but God will never bless you as you are imana izoguha umugisha imana izogukunda bingana n'uko usa n'ukumeze yohana gatatu murongo cumi na gatandatu bavuga gute kuko imana yakuruza abari mu isi zatuma itanga umwana wayo wikinigi kugira ngo umwizere wese ataribuke ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ariko ntiyigeze avuga ngo kuko imana izoha umugisha wari mu isi wose no yaravuga